Ndakuramye nawe mvaho. Sha pole, ihangane, sibyo? Wihangane sha, Imana ikorohereze, ni ukuri pe, ikorohereze rwose. Hakurya ikibogari, ikibogari zibyara. Ariko uzi ko kera nawe mfite umusheri umeze nkawe? Erega buriya ntabeshe, nje buriya nakwemera wenda isi ikanyuta kubera imbaraga nkeya z'ifaranga, ariko ibintu bisaba guturisha umutwe gwanje, ubwonko bukaja hamwe buri ku murongo, ntaho byo byansuzuguza, ntaho nakwemera ko bingaraguza gato. Kandi kugira ngo nawe maso gari kuguha. Sibyo se? Uboneye umutobe, utugambo twiza. Ko ntaho natura. Biba kuri mwebwe mwese mudahwema kubana natwe mu biganiro bitandukanye, ndetse we wakoze subscribe, amahoro y'Imana kandi Imana ijye iguha umugisha mu byo ukora byose, Imana ijye ibana nawe. Urasuhuzwa n'umuze Kongomani Gasage, ntawangwa na bose nk'ibisanzwe. Wowe uri iburasirazuba, burengerazuba, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru, mu mujyi wa Kigali ndetse no mu ntara ya gatandatu ya diaspora, aho turavuga bari ku mugabane w'Uburayi, Oceania ndetse n'umugabane wa Afurika ndetse n'umugabane wa Aziya. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro tugiye kongera kugaruka kuri filimi yacu The Contract, aho igeze ubu ngubu ibintu bimaze kugera ahantu haryoshye cyane. Icyizere kiri kugenda kigaruka, dore ko icyizere cya Nsabi ndetse no kuba ari umuntu ushoboye imirimo yose, kuba yahaza urugo n'umugore, byose nabyo byamaze kugaragara. Ndetse ikindi kiryoshye ni uko Mitsutsu umubano we n'umugabo bita Bijiyobijya nawe wamaze kuba umeze neza cyane, hamwe ndetse nuko Kiramani ndetse n'umukunzi we Nyambo bameze neza mu cyaro, dore ko Kiramani yagiye kugira ngo yige ibyo atabashije kumenya akiri mutoya, dore ko avuga yuko ashaka kwiga runonko ndetse no kotsa no kurya ibijumba byokeje mu kibeya. Abantu benshi batazi ikibeya ndetse ni kwa kundi umuntu ahinga akarunda ibyatsi akabitwika, maze muri wa munyoto cyangwa mu wa muriro akotamo ibijumba. Ku muntu wabiriye azi uburyohe bwabyo, nibyo yagiye kuba yakiga. Naho ahandi umugabo bita Mitsutsu ndetse n'umukobwa bita Nana, ibye ntabwo bimeze neza, dore ko yatangiye kurwara mu nda hamuryaga. Turi kwibaza ari yabigenze, kuko turabizi neza ko umukobwa ushobora kunyura myaka ashobora kuribwa mu nda ari ibintu bibiri byamubayeho: ashobora kuba ari ikibazo cy'uko agiye mu kwezi, cyangwa akaba ari ikibazo cy'uko we yaba yakuyemo inda maze bikamukomerana, cyangwa inda iri kuvamo. Ntabwo twavuga ko inzoka, kubera yuko inzoka zitakibaho muri ubu buzima, bitewe n'uko buri muntu wese yamaze gufata inama zo kugira indyo nziza no kunywa amazi meza atetse cyangwa ateguranye isuku, ndetse n'andi mazi atunganijwe n'ibyuma yabitswemo mikorobe. Nk'ibisanzwe rero, reka dutangire gutya tuvuga ku mugabo bita Kiramani ndetse na Nyambo, aho bameze neza. Kiramani ari kurwanira n'uwo yakwabwira nyirabukwe, wakagombye kuba ari nyirabukwe, reka tuvuge gutyo, bitewe n'uko Nyambo ari we muntu wamureze. Bari kuganira, Kiramani ibi bintu byamutunguye nibyo tugiye kuvuga. Ubundi nimba uri kunyumva ufite abana, ukaba uri muri mujyi wa Kigali cyangwa uri hanze y'umujyi wa Kigali, ndagusabye nkinginga kuzafata abana bawe ukabajyana kugatembereza kugira ngo bamenye byinshi cyane, dore ko uyu mugabo atarazi icyo bita amateke, bitewe n'uko hano muri Kigali usanga abakire benshi cyane bafite indabyo z'ibikorano ziteye mu nzu iwabo, cyangwa indabyo zihingwa ziteye iwabo zigiye zimeze nka bimwe mu bihingwa cyangwa mu biribwa tugiye dufite. Nuko Kiramani we yabonye icyo ngicyo akagira ngo ni iteke ry'ururabo, nuko bahinga indabyo, kandi ntamenye ko ari ikiryo ingandurarugo kandi akaba ari ikiryo cy'ikinyarwanda. Iteke ni ryiza cyane, murabizi. Ntabwo tugiye kubivugaho byinshi kubera yuko aka kanya tutaje kwiga kurya no guteka, ahubwo twaje. kugira ngo tuvuge kuri ya filime yacu The Contract. Iyi kontara yavuye mu rukundo rukomeye cyane, kontara yavuye mu mubano ukomeye cyane. Ni nyuma y'aho Killaman yari yabuze Nyambo, mwarabyiboneye byabaye byose kugira ngo Nyambo ave kwa Nsabi no kugira ngo asubire ku mugabo wiwe. Kugeza ubu ngubu kuba nta muntu wapfuye nabyo, impamvu sinzi nimba mwarayimenye, ariko iyi mpamvu niyo tugiye kubabwira. Burya iyo umuntu ahinduka, asiga byose inyuma maze akagira ute? Agahinduka akaba uwo ashaka kubaho. Ni ngaho nguko Killaman rero yahereje akanga kuba yakurikirana Nyambo wa muri wa mushimutse cyangwa wari watumye aburirwa irengero, dore yuko ni Nyambo akimubwiza ukuri kose Killaman yari kumwica. Ariko icyabaye ni uko Nyambo urukundo akunda Nsabi rwo yigeze no kuba yamukunda, ntabwo rwatuma atuma hari ikibi cyaba ku muntu bigeze kuba bamenyana. Iki cyaro rero bari kukimaramo iminsi myinshi cyane, kubera yuko baje kuba bari nko mu kavakansi, dore yuko ariko twavuga. Ariko uko umukecuru we iyi mpamvu yatangiye kubaza icyo umugabo w'umukobwa we akora, ni ukubera impungenge. Reka mbabwire ibintu mwebwe mutazi: iyo ugiye gusura umukobwa, ababyeyi be bakumenya kuri ikibandi cyangwa uri umwana mwiza bitewe n'imivugire. Niyo wakibombereka bobo, Imana ibakora ku maso bakabasha kumva. Niyo mpamvu uzumva kubajije byinshi cyane, icyo ukora naho utaha n'umuryango wawe. Bityo rero niyo mpamvu iyo bimaze kugenda muri ubwo buryo rero usanga uri kwinyuranyuramo. Ariko uyu mukecuru yamubajije ikibazo, ariko atinya kukimubaza, agenda akibaza inshuti yiwe, nayo iramubeshya. Mu buzima bwacu twagiye duhura n'inshuti mbi cyane zagiye zitubeshya kandi zikanatubeshyera, zigatanga amakuru yacu atariyo, ariko nyamara wakagombye gutanga amakuru ya nyayo, umuntu akakundirwa uwo ari we, ntakundirwe icyo ari cyo cyangwa icyo afite. Niyo mpamvu uyu mukobwa yabeshye, kubera yuko azi ko uyu Killaman amugaburira cyane, hari amafaranga menshi cyane amukuraho maze akayakoresha ibye mu buzima busanzwe. Rero niyo mpamvu rero uyu Nyambo afite ubwoba bw'uko mama wiwe cyangwa nyirakuru yamenya ibibi byose Nyambo akorera cyangwa ibyo akorera mu bwihisho n'uno mugabo, kuko bazi ko ari Nyambo ari mu kazi kandi ntabwo bazi ko yashatse urugo, yashatse umugabo, babana n'umugabo mu buryo butemewe n'amategeko ya leta ndetse n'amategeko y'Imana. Niyo mpamvu Nyambo yaragize ubwoba bw'uko uyu mushuti wiwe Jazira yaba yamubwiye amagambo cyangwa yamaze kumena ibanga ryiwe ry'uko Nyambo abana n'umugabo, kandi barahavuye bavuga yuko Nyambo abagiye mu kazi. Ibyo ntitubitinze kandi twanibutse cyane icyo nshaka kuba twababwira aka kanya. Reba ko wakoze subscribe, urimo turayikora, ugikore kugira ngo dukomeze iki kiganiro turi kubaka umuryango mugari wa sinema nyarwanda. Nubwo twabonye muri sinema nyarwanda hakiri ikibazo gikomeye cyane cy'ibihembo by'abantu bavunitse, bakubotse, ariko ntibabone ibibakwiriye. Ni ukuvuga ngo rero twirukanse tugende ku mukobwa ndetse n'umusore, navuga Nsabi, umushoramari ukiri mutoya washinze resitora yo gutekera abayede n'abafundi yo ku mashansiye atandukanye, aho ibintu byose biri kugenda bicamo Nsabi agiye gukoresha imbaraga ze zose. Mu magambo ye yivugiye ati: "Iyo mu mutwe wanjye meze neza, nta kiri kunyirukansa, ibintu byose nkoze mbikora neza cyane." Impamvu yarabivuze, ubwo twaherukanaga mu gihe cyashize, yajyanye n'umukunzi we mu gitanda, maze umukobwa ntiyahaga bitewe n'ibyo Nsabi yari amusavinze. Ariko ubu ngubu akaba yirahiriye Nsabi ko yamuhagije, nta kibazo gihari mu byo baba bamaze gukorana. Umukobwa yanezerewe cyane, maze urukundo rwabo maze bita ruraryoha cyane. Aho Imana Nyagasani, iyo Nsabi akiza kongera gutusha gato bikaba gutya, yari kuba uwande ko agahinda kari kuzamwica katari kuzarangira. Umushoramari wacu muto, umubusinessman wa hoteli, utuntu two twabyita, kubera ko hoteli ibamo ibiryo na resitora ikabamo ibiryo, nta resitora nta na hoteli, byose bateka ibiryo kandi bikagira abakiriya batandukanye. Ntabwo tubizi nimba uru rukundo rw'aba ngaba narwo ruzabamo amafaranga, dore ko umukobwa yatangiye guca amarenga ko yigeze gukunda umuntu usa na Nsabi. Ntabwo tuzi impamvu yakoresheje iri jambo, ahari ashobora kuba hari ibyo yatekereje. Ese Nsabi we namara kumenya ko yakundanye n'undi mukobwa, akaryamana n'undi mugabo, kandi Nsabi yaranze Nyambo bitewe n'uko yatekereje ko yaryamanye n'undi mugabo, bizaca iki? Ese aho ngaho nawe azahita amwanga? Icyo nicyo turi kwibaza, ariko igihari ntabwo tukizi, dore ko n'uno mukobwa na Nsabi atamwiyumvamo wese wese. Ntabwo tubizi, burya nta muntu ujya wifuza ko yasangira n'abandi umugore. Ni ikintu kizira cyane. Rero ntabwo tubizi ukuntu bizagenda. Rimwe na rimwe ibintu bigenda gutyo, bikaza bigacureka, bikongera bigacurama, ariko ejo tukabasha kuba twamenya. Umukobwa bita Nana we afite ikibazo gikomeye cyane. Natangiye mbibabwira ko ari ibintu bitatu cyangwa bibiri byatuma umuntu arwara mu nda w'igitsina gore. Icya mbere ni uko yaba yakuyemo inda, icya kabiri ni uko yaba ari mu kwezi, nimvuga ukwezi murahite mubyumva nk'abantu bakuru, icya gatatu ni uko yaba arwaye inzoka. Ariko icyo cya gatatu tugisubiyeho byo biragoye, kubera yuko muri iki gihe twigishijwe gusukura amazi no guteka ibiryo bifite isuku no kuba ahantu heza, byagorana ko wasanga umuntu mukuru yaba arwaye inzoka zikamuzengereza kwa buriya rwego, bigatuma atagenda. Hari ikindi kintu gishobora cyatuma uyu mukobwa yaba aribwa mu nda, nuko yaba yararyamanye n'umugabo akamutera inda, maze yamara gusama agashaka kuba yayikuramo, dore yuko uno mugabo umukobwa tumuzi ko acuruza umubiri wiwe. Byakagombye kuba ari byo twabitekereza, ariko ntabwo dukwiye kubitekereza kubera ko tutari abaganga twamusuzumye. Ikindi ni uko yaba ari mu kwezi. Turabizi ko iteka ryose umuntu wese, igitsina gore cyose, aho kiva kikagera, aho kimaze kuba icyangavu, gihita kigira igihe cyo kuba cyagira ute, cyajya muri règles, kikaba cyajya mu kwezi. Hari ikindi kintu kimwe nashaka kuba twavuga cyatuma umuntu w'umugore aribwa mu nda. Ese wowe utekereza ko icyo kintu ni ikihe cyatuma umugore aribwa mu nda cyangwa umuntu aribwa mu nda? Ikintu ni kimwe gusa, ni amibe ifitanye isano n'inzoka. Inzoka na amibe biratandukanye, kubera yuko inzoka uko zikurya ntabwo ariko amibe iba imeze. Amibe ntabwo ivurwa ngo ikire burundu, ahubwo ngo uyihaye imiti irabanza igatuza nk'igihe kirekire cyane, dore yuko yo ituruka ku biryo bidatunganyije neza, kubera ku masanda atumukije. Ariko iyo ubikora byose, hehe na amibe. Niyo mpamvu mbabwiye ngo n'umukobwa ashobora kuba afite ikibazo gikomeye cyane, ahubwo kinihishe adashaka ko abantu, bamumenya cyangwa bakimenya, kugira ngo akomeze yitsinde. Ariko umwaku wiwe ni uko uwamubonye atakagombye kuba yamubonye, yabonywe na Mitsutsu bahanganye cyane, bahora bashwana buri munsi. Bivuze ngo Mitsutsu sinzi nimba amutabara, dore ko yaguye ku muhanda, cyangwa ataza kumutabara akamureka, akamubwira ati kamo musosi wa ndagara. Nababwiye ko tuza kujya kuvuga ku rukundo rwa Mitsutsu ndetse n'umusaza bita Bigiwe, bijya kubera agatama katangiye kubahuza, dore yuko na Mitsutsu yipanze gutereta umukobwa wa Bigiwe bijya. Mu gihe yari kumuteta rero, Bigiwe bijya yaza amusanga ahantu yicaye afite inzoga ebyiri, maze amuhereza kamwe arakanywa, ariko Bigiwe bijya agenda avuga yuko azamukorera akandi kantu, niko ariko yiyamiraga gusa, kubera yuko atashaka kumenya umwana wiwe, amenya ko ari kumwe n'uwo musore bikaba byaba bibi. Ni nta nsoje iki kiganiro njyana muzehe Kongomani Gategeye ntawangwa na bose. Kurasa subscribe kugira ngo utazakikwa n'ibindi biganiro by'ubutaha. Njya bakunda, amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Ijuru ryo hejuru, uri umwe, ni wowe, ni wowe ukwiye gukundwa. Nta nkubi y'umuyaga ishobora kunyeganyeza icyo ijuru ryafunze, nta ijoro.